atari Kristo ubana natwe mu bicuku bya nijoro twaryama tugasinzira n'ibinyenzi bikaza bikatwinjira mu kanwa. Hari igihe abantu basinzira basamye, Imana ishimwe ko twe tutasama, ariko wenda wasanga tunasama tutabizi. Ibiduhiga mu ijoro biba ari byinshi, ibyo dutererezwa nayango yarakuyishesheri nukuri. Ingo yansagaga mu kizu kituzuye barandiye. Ayiwe ndabyibutse, Kristo warakoze. Ariko Imana arizi ko tuzaba twicaye isaha. Ayiwe kiriya kizu cyabagamo ingo, ariko iyi saha nkaba nicaranye n'umusheri wanjye mwiza. Abantu barangiza ngo nkwengo burese ngo byagenze bite, ngo uribaza ngo byagenze gute. Imana izi byose twifuza, kandi hemba neza ntiyambura. Mana yacu hemba neza ntiyambura. Narihanganye hemba neza ntiyambura. Ayakumembye hemba neza ntiyambura. Hemba neza ntiyambura. Kumvuze ngo yarakumpembye ugaseka. Oya nuko urimo kugira. Yarakumpembye hemba neza ntiyambura. Ihemba neza ntiyambura. Mana yacu hemba neza ntiyambura. Hemba neza ntiyambura. Yamara umugabo mwiza hemba neza ntiyambura. Neza ntiyambura. Imana ihemba neza ntiyambura. Amen. Ihemba neza ntiyambura. Imiryango Imana yacu ntiyambura. Hoya ntiyambura. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ngo Mana yanjye komeza ujye umfasha, ngo utaramire nteze icyo mbwira. Igihe cyose uzajya ubura imbere y'Imana ujye yitaramira, uzi neza kuri buvugane nawe. Akenshi tuba imbere y'Imana kandi ntabwo igituvanira amako, ivugana natwe, kandi ngo burya niyo itavuze iba yumvise. Imana yacu rero tuzajya tuyibira uruhande sheri, tuyikomezeho. Amagambo y'abantu ntakaduca intege, ibyo abantu batuvuga n'ibika twongeye kubasuzaniza abakunzi bacu kuri Jane and Bertrand aho muherereye hose ku isi mu mpande z'isi enye. Ni ukuri n'iby'agaciro kuba turi kumwe namwe, kuba mudukunda, kuba mudukurikira, kuba mudushyigikira muri byose, kuba mutuba hafi tukabibona, kuba mudushyigikira mudusengera. Ni ukuri n'iby'agaciro. Twongeye gusuhuza abari muri Belgique, abari muri Canada, abari muri France, abari muri Sweden, abari muri Suisse. Ni ukuri n'iby'agaciro. Tukaza no muri Afrika, Australia, tukaza ahariho hose, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Mozambique, Uganda, hose abarundi namwe ntaho twabibagirwa, kuko muri nkora mutima zacu, ngewe na Jane wanje muri nkora mutima zacu. Ikindi tutibagiwe abanyarwanda aho muri hose mu gihugu, ni ukuri turabakunda cyane. Tutibagiwe n'abayobozi bacu, ni ukuri turabasuje cyane. Abari mu burasirazuba abakunzi bacu, abari mu burengerazuba abakunzi bacu, abari mu majyepfo abakunzi bacu, abari mu majyaruguru abakunzi bacu, nuko turabasuza cyane kandi turabakunda cyane. Dukomeza kubashimira kuba mukomeza gukora subscribe, share, comment na like. Ni by'agaciro cyane kuko birimo gutumbagira, hari aho birimo kuva, hari naho birimo kugera. Ndashya sheri kibamba wa bambasi wangere nawe arahari, none mwamubonye ukuntu yambariye umva nk'umitoho mukiza. Ni ukuri yambaye neza cyane, sibyo sheri? Reka twakire n'umitoho mukiza, twakire Madame Bertrand. Mwakire. Aha, murakoze kunyakira mutware mwiza. Yego. Baba nuko ngiye kuvuga gutyo uhita unyibutsa abantu bajya bavuga ibintu ntakunda. Tubyihorera. Ariko ntacyo uratagiye uvuga icyo ushaka, sibyo? Mbo nanjye ndabashuhuje cyane, ndabakunda cyane. Turi proud yanyu, kwishimira ko mudukunda, tunyurwa nuko mudukunda, kandi natwe turabakunda cyane. Imana yo mu ijuru igiye ibaha umugisha, kubera ko ndabizi neza ko natwe mutwifuriza ibyiza. Ndongera gusuza cyane abantu bose murimo kudusengera muri iyi minsi. Muri kudusengera turabizi kugira ngo ibintu byacu bizagende neza, Imana izahagarane natwe, kuko ndabizi ngo ahari ibyiza Satani nawe aba ahari. Ariko ku bwanyu n'amasengesho yanyu ndabizi neza ko nubwo yazaba hari ntacyo imigambi izakora ngo ihame ku buzima bwacu cyangwa ku bugingo bwacu. Imyambi zaraswa ariko izasubirayo uko yaje. Urakoze kibamba wanje bambasi, sibyo? Muri mwanya rero reka dusenge, cyo bugufi asigaye dukomeze twanche n'ikiganiro, sibyo?
reka nsenge ntawe nkurushye yego ntabwo ari ukundushya gusenga si ukuru ntabwo ari ukukurushya ariko ntabwo mbese urumva wowe uri umushyitsi uri umutumirwa uri umutumirwa ubu ngubu reka dusenge izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagushimiye kandi turaguhimbaje uhimbazwe Kristo izahana amahoro ni ukuri ushimirwe kuba mana ntacyo twabaye umwami w'abami kuba tutari mu bitaro isaha Imana ushimirwe ikomeye kuba tukiriho uri ushimirwe umurengezi urakomeza ubane natwe uri rero mana ubwihisho tugushimira ko twagize bwacu ahantu amahoro ngaho ube arufa na uri omega ibyiringiro twese byacu abakunzi bacu bose mana baha kandi umugisha uri kandi amahoro ubafashe yacu twese n'abatwanga bose nabo baha umugisha kandi ubafashe tuguhaye ngaho icyubahiro mana ube arufa na omega muri iki Wakoze. kiganiro kandi abazakireba mana ni ukuri kubera bazakibone kuri kandi Imana kizabigishe yacu kandi kizabahindure kuko urakoze kubyumvisha kandi giturwanya ukoze nkweretse na sheri wanjye nawe amufashe umugirire Haleluya neza Kristo ni ukuri mana twese n'ubukwe bwacu ni ukuri uzabubemo kandi uzigaragaze nk'Imana Haleluya nawe ukomeza ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen urakoze sheri gusenga merci beaucoup Imana iguhe umugisha urakoze cyane sheri Ya. wanjye iki kijya mbere sheri sheri umva umwuka wera aramanuka batangira kubona Imana kijya mbere ni umwuka wera batangira kubona Imana batangira kubona Imana nicyo kijya mbere amen cyane uri mu mwuka ubu ushatse wampanurira nanaguhanurira hanurira sheri karame nzaguhanurira ejo sibyo nzaguhanurira ejo ubu sheri nari kumva ikintu ugiye kumpanurira ngiye nguhanurire karamesheri Imana izakugirira neza mwikubwire kubwire n'ikindi oya tujye twirinda ko abahetazi bumva ubuhanuzi bwacu kuko barabufata ariko ushobora guhanura ubwo batafata izakugirira neza wese ntabwo byakiriye wese nubizi nabisingiriye kubi Imana yo mu ijuru izaturengera nukuri sheri kandi Imana izatwimana kandi umva ngo uhanurire karamesheri imigambi y'abana b'abantu ntabwo izasohora ku buzima bwacu reka kabone nubwo bazagerageza bagakoresha iki umva nibiyegeranye bikwize biyegeranye bafata ibintu byabo byose biyegeranye bakora ibyo bashaka biyegeranye imigambi yabo izaba ubusa ahubwo nibareba nabi bizabagarukira ubwo turarivuze ni naho Imana ikorera Imana ikora yabanjije kugira ute yabanje kureka abantu bakisararanga we abarwanya bakarwanya abakagira ute ubundi yo ikaza ijambo ryanjye navuze ntabwo murizi kata nta bintu byinshi bagasigara bareba tukazasiga turirimba ngo yadukoreye ibitangaza kumugaragara izuba riva yadukoreye ibitangaza we kumugaragara izuba riva mbega ikibaze uyu munsi dufite ikiganiro giteye gute ko twumva twagiye mu mwuka sheri karame uyu munsi dufite ikiganiro ndumva ari icy'Imana kabisa icy'Imana kuko umwuka turimo umva nta kindi tugiye kubwiriza ugiye kubwiriza uyu munsi ni wowe pasiteri uhari ni wowe uri pasiteri se oya uri bishop se ubundi ngo yiye titire we uyu munsi ni sheri ntacyo yitwa pasiteri nta kibazo kandi birakagira gute birakampame birakaguhama iba pasiteri uyu munsi utuyobore mu masengesho ngiye kuyobora okay go ahead abakunzi bacu rero mwacyumvishije ni ikiganiro tujya gukora cy'Imana kandi kirimo amavuta murabibona ko twazanye n'amavuta menshi ntabwo tuzi impamvu turi mu mavuta ariko buriya hari impamvu haba hari impamvu ikintu cyose kibaho hari impamvu uyu mwanya rero ndi kumwe na sheri wanjye mu by'ukuri twaranavuganye ati nazajya ahantu akigisha turi kumwe nzamfata Bibiliya rwose ngende nyimurambure neza mukubitireho isengesho nanjye ngo ninzajya ngenda hajya kwigisha nawe turi kumwe ngo nawe niko azajya bigenza urumva rero mu bintu byose tuzadufatanya nkuko amategeko azaba yabyemeye nako yabyemeyeyo nuko n'Imana izaba yabyemeye kuri uriya munsi sibisheri yego isaha rero ndi kumwe na
na sheri wanjye noneho yaje ari mu yindi shusho yaje yitwa sheri mukristo sheri muri sinesa twe ndumukristo muvuga butumwa nyine muvuga butumwa sheri wanjye tuye kumva ikintu sheri atugezaho reka twumve ijwi ry'Imana kandi nuryumva ntiwinangire sibyo yego aho karibu sheri ubwo se yayoboye urarangije nyine ubwo nagusengeye byarangiye nta n'indirimbo dutangije nta n'iki nyine ambo kakanciyeho sheri bo reka numva akaririmbo tugiye kuririmba akaririmbo ka 68 ya mama ntaraba n'urusoro muri iyo ndirimbo y'amagambo we ntago birimo ariko nyine wisukomerezaho nyine ko byose birabuhanye ya ngaho twagiye twatangiye byose umuntu yabaye natangira yo ndirimbo ntabwo nkwiye kujya niganyira nibazukwejo nzaba merewe nzajya nibuka y'ukwihoraho imenye ibyo byose uko bingana ifite umutima w'urukundo kuko igintungisha ibinkwiriye umunezero n'umubabaro byose abinzanira amahoro umunezero n'umubabaro byose abinzanira amahoro amba hafi ndetse buri munsi nera ubuntu bunkwiye ajyanyikorerera imitwaro niwe data kandi niwe mana nguko kwajya ntunga buri munsi ajya ndamira muri byo byose buri munsi azajyamo imbaraga iryo ni isezerano y'amaye buri munsi azajyamo imbaraga iryo ni isezerano y'amaye mana yanjye komeza ujye umfasha ngutaramire neza icyo umbwira mpore nizeye ijambo wambwiye sinkabure ku mbaraga zawe no mu bikomeye biriho ubu undamburira amaboko yawe umimbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kujyamo umimbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kunjyana amen haleluya amina mana ishimwe bibe bityo mana ishimwe bibe bityo sheri nibyo ya uwo muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ati ntabwo nkwiye kujya niganyira nibaza uko ejo nzaba merewe sheri ibi ngibi iyi ndirimbo ndumva ari yacu muri aka kanya ntabwo dukwiye kwiganyira twibaza ngo ubukwe bwacu buzaba bumeze buti ngo kubera yuko ngo nzajya nibuka yuko ihoraho imenye ibyo byose uko bingana rero natwe ntituvuge ngo ayiwe ngo ibi nibi ngo ubuse ngo bizagenda gute ngo kwibi ngibi bitaraboneka ngo ubuse mana nibiki kuko Uwiteka azi byose dukeneye uko bingana ndetse azadukora n'ibirenze ibyo twifuza cyangwa se n'ibyo twamusabye ku munsi wacu w'ubukwe Imana izadukorera ibyo twarenze hari ibyo izakora tuvuge ngo Imana ibi harya twari twabigusabye ahubwo dutangare rero ntitwiganyire ngo twibaze ngo iki kiraboneka ngo se ngo iki bizagenda gute oya kuko iyo yose birabizi uko bingana igitero cya kabiri kikavuga ngo amba hafi ndetse buri munsi ntabwo ajya amara iminsi ibiri atakuri hafi ahubwo buri munsi buri munota buri saha buri segonda Yesu Kristo aramutse asinziriye twashira ngo ntiyaryama twashira ngo habe no guhunikira ngo twashira
rero kuba umwami wacu atajya asinzira, ahora ari maso ku buzima bwacu, ahora ari maso ku biduhangayikishije, ahora ari maso ku bintu bitugoye, ku bitunaniye, ku byo twibaza ngo bizagenda gute, akaba ahora ari maso, ntitugire ubwoba, ntidukuke umutima, ntituvuge ngo ariko subu, ntitwiganyire, kuko Imana yacu izi byose dukeneye. Ngo kandi buri munsi azajyamo imbaraga, kuko ni isezerano yaduhaye. Azajya duha imbaraga, nitubona ducogoye tugende tumubwiye tuti ayiwe turacogoye, adusubizemo imbaraga. Nitwumva tunaniwe, kubera ko Satani aratunanije, n'abakozi ba Satani baratunaniza mu buryo bwinshi butandukanye. Acuriye intwaro, yabona tuyisimbutsa agacura indi, akongera akadutega ikindi gihe, akongera agacura indi, ariko ngo buri munsi aduha imbaraga zo kunesha. Turamunesha buri munsi ku wundi. Atari Kristo duha imbaraga, ahacu haba haribagiranye. Atari Kristo ubana natwe mu bicuku bya nijoro, twaryama tugasinzira, n'ibinyenzi bikaza bikatwinjira mu kanwa. Hari igihe abantu basinzira basamye, Imana ishimwe ko twe tutasama, ariko wenda wasanga tunasama tutabizi. Ibiduhiga mu ijoro biba ari byinshi, ibyo dutererezwa nayango yakwishesheri nokuri. Ingo yansagaga mu kizu kituzuye barandiye. Ayiwe ndabyibutse, Kristo warakoze. Ariko Imana ariziko tuzaba twicaye isaha. Ayiwe kiriya kizu cyabagamo ingo, ariko isaha nkaba nicaranye n'umusheri wanjye mwiza. Abantu barangiza ngo nkwengo burase ngo byagenze bite, ngo uribaza ngo byagenze gute. Imana izi byose twifuza, kandi hemba neza ntiyambura, Mana yacu hemba neza ntiyambura, narihanganye hemba neza ntiyambura, ayakumembye hemba neza ntiyambura, hemba neza ntiyambura. Ko mvuze ngo yarakumembye ugaseka, oya nuko urimo kugira yarakumembye hemba neza ntiyambura, ihemba neza ntiyambura, Mana yacu hemba neza ntiyambura, hemba neza ntiyambura, umugabo mwiza hemba neza ntiyambura, Imana ihemba neza ntiyambura. Amen, ihemba neza ntiyambura. Imiryango Imana yacu ntiyambura. Oya ntiyambura. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ngo Mana yanjye komeza ujye umfasha, ngo utaramire nteze icyo mbwira. Igihe cyose uzajya ubura imbere y'Imana, ujye yitaramira, uzi neza kuri buvugane nawe. Akenshi tuba imbere y'Imana kandi ntabwo igituvanira amako, ivugana natwe, kandi ngo burya niyo itavuze iba yumvise. Imana yacu rero tuzajya tuyiba iruhande sheri, tuyikomezeho. Amagambo y'abantu ntakaduca intege, ibyo abantu batuvuga amagambo y'abantu ntakaduca intege, ntitugakuka umutima n'ingabo ziturwanya, kuko twebwe dufite ingabo ziruta izabariye, dufite intwaro ziruta izabariye. Ahari hari abari kutugira mu bapfumu, ahari hari abakubita agatoki ku kandi ngo ntibizakunda, bakadutega igihe, bakadutega iminsi, ngo nibinakunda ngo bazateranwa, ngo niki nikizaba. Ayiwe dufite yavuganye natwe, kandi Imana yavuze mutaravuga, kandi Imana yashyizeho kashe ntawe usinyura, kandi Imana iyo yarambuye ukuboko ntawe uguhina, kandi Imana yafunguye ntawe ufunga, niyo Imana yafunze ntawe ufungura. Kandi Imana izi ibyo yibwira kutugirira ni ibyiza, ntabwo ari ibibi. Kandi Imana ntabwo ijya yicuza icyo yakoze. Umwana w'umuntu yakwicuza, ariko Imana ntabwo ijya yicuza. Kandi Imana ikora ikintu gikwiriye mu gihe cyayo. Yamuje na Bertira kubera ko yari ibizi ko ndi uw'akabo wanjye. Rero abo dutega iminsi ntabwo ari mwe mwadushyiriyeho ibi bihe, ntabwo twe tuzi ko tuzabonana, ariko kubera umugambi w'Imana twarabonanye. Mwivuga ngo yengo ashatse umugore bidakwiranye, kuri mwe ntabwo dukwiranye, kandi sinanabakunda, ariko ku Mana turakwiranye, kuko Imana ntabwo igikora ibintu igambiriye kugawa. Ibikorera kubera ubumana bwayo, ibikora kuko yabigambiriye, ibikora kuko biyinejeje. Twebwe rero niba tutabanejeje bamwe na bamwe, ku Mana turayinejeje, kandi n'impamvu yo kutabanezeza nimutwihorere, kuko ntacyo biri butange. Ntitubacumuze, ntidutume mucumura ku Mana, kuko Imana niyo yikoreye ibi ngibi. Ngo nagiye mu bapfumu, nta bapfumu nagiye mu nshuti zanjye rwose, mbarahiye Uwiteka uhoraho, nta nubwo mbazi, sinkanabamenye. Hari comment yo mu kiganiro kimwe sheri, nagize kubona mbona umuntu ngo turaziranye, ngo aho wagiye ndahazi. Sinzi niba warayibonye. Ntabwo nabibonye. Uwo ntacyo Imana imubabarira. Ntabwo abantu se kwavuga ibyo bashatse. Imana ibababarira, ariko Imana yacu iratureberera. Ibidashobokera abana b'abantu mbere yawe
birashoboka imigambi yawe si nk'iyaba imbaraga zawe si nk'izabo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka iyo utamba hafi murengezi mba naramanutse ngikuzimu wemeye kuzakundwanirira kunesha n'ukwawe murengezi imigambi yawe si nk'iy'abantu imbaraga zawe si nk'izabo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka imbere y'abana b'abantu ibyacu ntibyari gushoboka ariko ku Mana byarashobotse ntubyibazeho nshuti yanjye cyane kuko n'abakabyibajijeho ntago babyibazaho ahubwo wowe urabyibazaho nta n'icyo uri cyo mu miryango yacu rero very sorry udacumura ku bwacu icecekere wa mugani witega amaso iyo atangije umurimo ni nayo izawusohoza irekera Imana kandi ikindi sheri turimo kwikorera umugisha twishishekeye yes hari abantu benshi turimo gukomeza ugasanga babandi bo baraza badutuka ariko twebwe icyo turiho turakizi ereka dufite n'umugisha shu kandi Imana izaha umugisha ibyacu baduteza iminsi ngo nitugane mugende ngo nimubana tuzareba ariko Imana twiringiye niyo izabikora ntago ari bayari si ashera si dagoni ni Imana ikora imirimo igakora n'ibitangaza cyose kabisa kandi bizagenda neza nta kintu kinanira iyo yavuze ijambo ntago iba ari akajambo ntago kaba ari akajambo iba ari ijambo tumaze kuririmba rero sheri ubwo tugiye kwakira none sheri atugeze ijambo ry'Imana sheri wanjye mwamubonye ni mwiza arimo gufungura ijambo ry'Imana yubaha Imana kubi ariko sheri ikintu cyanshimishije nukuntu ukunda gusenga cyane yiwe nibwo buzima nabaye nibwo buzima iyo ntasenga nta nubwo kwa kundi wenda tuvuge uburyamye nka mu gitondo wenda ufite ibitotsi byinshi ukavuga ati oya kabyuka njye gusenga sha nukuri icyo kintu kabisa Imana izaryamye nyine aho akunda uburyamye hari igihe umamagara ukambwira ngo njye gusenga byuka dusenge yego iyo bintu kabisa ni fresh hari ijambo nkunda cyane reka nguhe na protocol hari ijambo nkunda cyane sheri cyane riri mu Bakorinto ba mbere igice cya 11 umurongo wa 11 iryo jambo impamvu turikunda ni naryo twashyize kuri invitation zacu iryo jambo riravuga ngo ariko mu mwami wacu umugore ntabaho hatariho umugabo ni nako umugabo atabaho hatariho umugore nk'uko umugore yakomotse ku mugabo niko umugabo abyarwa n'umugore ariko byose bikomoka ku Mana byose niho bikomoka ibyacu rero byakomotse ku Mana mwe kubyibazaho cyane hejuru aho dutangira bavuga ngo ariko mu mwami wacu ntago batubwiye ngo ariko muri iyi si umwami wacu ntibatubwiye ngo ariko mu miryango ntibatubwiye ngo ariko mu itorero ariko mu mwami wacu ariko birasanishije no mu itorero kuko umwami Yesu Kristo ni mwami w'itorero mu mwami wacu no mu itorero deje ariko si misi ariko mu mwami wacu umugore ntabaho hatariho umugabo nukuri umugore ntiyabaho hatariho umugabo ntabwo yaba ari umugore sinzi izina ahubwo Bibiliya nuko itabisobanura niba umugore atabaho hatariho umugabo ubwo iyo umugore akibana bari iki umugore abariho hatariho umugabo ariko ni nabyo none se wakwitwa umugore nta mugabo ufite
ahubwo se umugore ntabaho atariho umugabo niyo Yes. mpamvu yaremye umugabo n'umugore. yes niyo mpamvu umukobwa aba kwitwa umukobwa akaba umugore aba umugore kuko habayeho umugabo. Igihe rero udafite umugabo ntago uba uri umugore. Sinzi irindi zina Bibiliya ntabwo atubwira irindi zina uba witwa, ariko umugore ntabaho atariho umugabo. Ubu ntago narindiho ukiri umukobwa nyine, nibwo waba utakiri umukobwa warabaye umugore ko nta mugabo ntago uba uri umugore. N'ubu sinari umugore, nta nubwo uba umugore kubera ko ubu umugore kuko ufite umugabo. Igihe udafite umugabo ntago uba uri umugore. ni nayo mpamvu bavuga ngo iyo umuntu adafite umugabo ngo baramusuzugura, baramuvogera, bamubwira ibyo bishakiye. Yes. Umugore ntabaho hatariho umugabo, ni nako n'umugabo atabaho hatariho umugore. Nawe mugabo uzi ko nta mugore ufite, nawe nturiho. Ubu ntabwo uriho urigendera tu, ntabwo uriho, ntabwo wuzuye. Mbabariye kuvuga gutyo, ntabwo umuntu yuzura ariko umwe n'undi umwuzuza. Ntabwo uruzura neza ngo uvuge ngo hari ikintu ubura. Ariko nugira umugore uzaba uwubakitse, n'umugore nagira umugabo azaba yubakitse. Wa mugani se sheri, wa mugani umugabo ngo ni umutwe, yes, umugore ni umutima. Yes. Iyo uri wenyine uba ufite umutwe gusa, nta mutima uba ufite. Iyo uri umutima uba udafite umutwe, ntabwo uba uriho rero. Yes. Kandi umutima n'umutwe biruzuzanya. Ubwo rero urumva ko ntabwo uba uriho, uri nka kiriya giti gihagaze se sinzi ikiburyo. Uba uri umuntu mbese ufite ikintu ikibazo kibura. Ituvuga ngo ufite ikibura baraza kugira ngo twatukanye. Oya ariko mu Kinyarwanda niko bivuga. Urumva bivuga nta kibazo, ntago yabaho hatariho umugore. Sibyo? Irindi jambo twareba gasamaho gagufi ni Abefeso igice cya 5 umurongo wa 22. Haravuga ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo uko abagabo n'abagore bakwiye kumererana. Iri jambo ni rirerire ntabwo twarisoma ngo tubone umwanya. Ngo bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we. Kumwari umaze kubivuga. Nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo aba ariko umugore agandukira umugabo, abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Ntabwo bazaganduka muri bimwe, ni muri byose. Ariko murakundwa we, barabumva. bagore mugandukira abagabo. Kuki bahereye ku mugore batahereye ku mugabo? Ko tuzi neza ko inshingano z'umugabo, inshingano y'umugabo bibiribwa ni impamvu uravuze ngo kuki bahereye ku bagore. Nuko twananiranye. Nuko ninde waje kwisi imbere? Muri se twebwe twararemwe nyine. Urakoze. None bari guhera ku baki kandi bari guhera kuri mwe, kuko twebwe ntago twaremwe. Mwavuye hehe? Mu mbavu zanyu. None se urumva bari guhera hehe? Nyine bari guhera kuri mwe twavuye. Nundi baduhereyeho kuko ni twebwe mugandukira, nitwe bahereyeho ahubwo twe mugandukira sara abandi. Bibiliya nayo ikunda abagabo. Hakusho akabagabuzi gihorere abagabo. Bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu. Ariko abagore dukunda umwami Yesu, turamukunda. Bibuke na cya gihe apfa twamugenzeho. Amarira yanyu Marira yacu muratinya. Amarira yanyu Mana izambabare sinzakuririra. Kare Ariko ngenda nakuririye nabwira Imana ngo mubabarire. Ushobora no kundira mu byiza. Urumva? Ariko si inshingano z'abagabo hano ziri. Bagabo gibi. Kuri 25. Bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Ubu mwatwitangira cyane gose. Sheri uzagitangira cyane gose. Haje umuntu akavuga ati ngiye kukurasa cyangwa ndase umugore wawe wakora iki? Baba ngo nyirase. Nawe wakabajije ikibazo koko. Nanjye nababwira ngo ni mandase. Banze ngende mbere yawe. Kwitangirana. Ubundi cyo kintu cyakikuru. Nababwira sinshaka ko bakwica ndeba. Nabwo ni munyice nawe mu mwice nyuma basi. Ariko mbanze ngende. Oya ngere nakucere nibyo kuko cyambere ni cy'urukundo ruvuga. Utagira uburyarya kandi na Bibiliya irabitubwira. Bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye. Shaka tugarukira inshingano zacu tuganduke. Hanyuma mwebwe mudukunde
tubakunde cyane ndashaka ahantu tuhaganiraho shuba ko twe dutegetswe kubagandukira mugategekwa kudukunda wagandukira umuntu utagukunze cyane mwe mugomba kwanza kudukunda kugira ngo natwe tubone uko tuganduka wagandukira umuntu kwanga nibuka hari na first lady yigeze kurivuga iryo jambo sibyo ya nibyo koko ukunda umuntu urabanza ukaganduka buryo kuko buryo ugandikiye umuntu nawe agukunda sheri ntabwo abanza gukunda ese wakunda umuntu ahubwo turebe banza ugandukira umuntu uretse gato muri comment bazatubwira uretse we urabanje kuganduka noneho umuntu nawe wese gukunda rega nuko wenda nta mwanya mwinshi dufite nta kintu wakorera umuntu kwanga ngo abone ko wakoze ikintu cyiza umuntu utagufitiye urukundo icyo wamukorera cyose bwabona ari kibi ariko iyo umuntu yagukunze nawe waganduka uvuga uti ko ari umukunzi wanjye se ninkora iki ngiki ntaganduka arababara sheri nzi urugo rwasenyutse gutyo aho umugore yakundaga bari barashingiranywe n'umugabo we neza akanga umugabo we umugore akamwanga akanga umugabo we neza ajya kwa nyina ababwira ati mama niki nakorera uriya mugabo simukunda na gato abati se ushaka kumukorera iki ati ndashaka ikintu cyamuvana kuri iyi si Jesus okay amubwira ati kandi ndashaka ko ari wowe uzabimfashamo sibyo ndashaka ko ari wowe uzabimfashamo undi arati nta kibazo mwana wanjye noneho aramubwira ati urashaka ko ngufashe gute ati ndashaka kuma akantu nzamushyirire mu biryo sibyo kugira ngo agipfa buke ntazahita apfa cyane bigeze aho ngaho mama warabyemera abyemeye abanza na ama condition mama umukobwa condition ati rero condition nanjye kuguha izi ngizi ugiye kuzigenda ubanze niba utarakoreraga umugabo wawe ibyo kurya niba utarafataga neza umugabo wawe ugende umufate neza kugira ngo nunamwica nanapfa ntibazamenye ko ari wowe wabikoze uwo mugore w'umugabo ati nta kibazo mama ndabyemeye ati genda rero amuha agafu akamuhereza ati genda uko umukoreye ikintu cyiza mwinjiremo kano gafu mu biryo minjiremo aragenda ati mama sawa ati nyuma y'icyumweru uzambwira umugore aragenda arataha akazajya yigira neza mbese yambara neza mbese amukorera ikintu atamukoreraga umugabo we ariko aminjiramo n'akagafu akaminjiramo bigeze aho ngaho fedofe biza kurangira kwa kundi umugore yatangiye kwirekura umugabo nawe hari ibyo nawe wumva atakoraga kubera ko umugore atirekuraga nawe none atangiye kumwimvamo atangiye kujya muzanira akantu atangiye kujya mbese amutetesha bigeze aho ngaho umugore asubira kwa nyina amubwira ati ma babarira buriya burozi ushaka ikindi kintu ngenda nkamushyiramo kugira ngo bigire kugira ngo buriya burozi ntibikore umugabo wanjye ndamukunda cyane ni nawe nkunda cyane kurusha abandi bose mama w'ikintu yakoze yaravuze ati mwana wanjye nasanze ari wowe kibazo ntabwo ari umugabo wawe buriya ntabwo ari ubuzima naguhaye ni ubufu bw'imyumbati busanzwe nagira ngo ugende ugire uko witwara ku mugabo wawe asigaye uce bugufi nawe azaganduka gutyo ariko kuba wiyiziye ukambwira ati singire gutya na gutya ngo si ubura mbureke ikibazo ni wowe ntabwo ari umugabo wawe urugo rwarakomeye rurakomera umugabo arishima umugore arishima kubera byapfaga kubera umugore none niyo mpamvu nashatse kuganisha aho ngaho urumva umugore hari ukuntu yabigenjeje umugabo arakunda ubundi ninde utera intambwe mu kubashaka niko dutera intambwe ariko mu kuganduka ni mwebwe mugomba kubanza nimwe mugomba kubanza gutera intambwe none nakuze ukabakunda abyumvishije ngiye nuko kugira ko ngo wabyumvishije byose nuko rumbajije ikibazo ukambwira gutyo murambwiriramo oya wowe nta kibazo mama ino murambwiriramo kugira ngo byumve nzaze nabizingatiye nase ntubyumva nacyo numvamo ariko nibyo sheri kuko burya ntabwo akunda umuntu utakugize ugomba kubanza guca bugufi asigaye umuntu akabona akagukunda yese nagukunda tuvuge n'urugero wansuzuga nkagukunda kundeba ndabeshya nawe ari uko witwara sheri
zabyitwara. Badamu rero mwe mwumvise mwumvireho tuganduke nabo babone kudukunda. Ariko hari igihe uganduka ukazanaganduruka ariko ugandukire ntabyumve ahubwo ugandukira agahitamo kujya kuguca inyuma ukaganduka ukihiringa ukagira ute. Rega sheri ibyo ntibikajye bitesha abantu umwanya burya dukora kugira ngo Imana ibibone. Hari umukunzi wacu muri cya kiganiro twasomye komanteri wavuze ngo yabwirwaga ko azashaka undi mugabo akibana n'uwo bari kumwe ndetse banabyarana none nakabiri biramucanga biramuyobera ariko nyuma baje gutandukana koko. Urumva rya jambo niryo ryari ririmo kugira utera ibyo ririmo kukumanga n'ubundi sibyo. Niyo mpamvu rero nubwo waganduka ukaganduka umuntu ntabibone akakagira ute komeza wigandukire kugira ngo imbere y'Imana utagibwaho n'urubanza ahubwo n'igihe bizanga Imana izavuga iti warihanganye mwana wanjye reka nguhembe iguhembe ukumara umubabaro kuko hari icyo nawe wakoze muri rwa rugendo rwawe nta kimana igushinja. Iyi nshingano zawe warazikoze nubwo mugenzi watakoze izo yagagombye kuba yarakoze. Kandi sheri uzi nk'ubu ngubu ntawe si wihanganye mu rugo rwawe rwa mbere warihanganye sibyo. Nanjye aho narindi hari ikindi cyari kirimo kumbaho kindi kirimo kuntegura kugira ngo tuzabe turi kumwe ubu ngubu. No kuvuga iyo wihanganye Imana ntago isinzira uraganduka wenda umuntu muri kumwe we ntabibone ariko Imana ibibibona ibirimo no kugutegura undi muntu wundi utabizi noneho ukazagira gutya byo ndabeshya nibyo nanjye rero narateguwe yego nateguwe. Ndanyuzwe kuko ngufite ndamahoro ndashima cyane ko yambonye akanshyigikira ndeba hirya ndeba hino urukundo rurangose. Haleluya. Mureke turebe hirya mureke turebe hino ariko urukundo rutogote mu miryango yacu mu ngo zacu dukunda abatware bacu kandi tuganduke. Nubwo Bibiliya tubwira abadamu ngo tuganduke ariko ntiwanaganduka udakunze. Twe dufite inshingano nyinshi babyeyi tuganduke ariko tunakundi. Ese ubundi udakunze umugabo wawe wakundana udakunze umugabo wawe ese uzakunda bya bigabo Bibiliya ivuga by'ibigoryi uca hariya bigatangira bikakurembuza bizi ko ufite umugabo. Ese ariko sinzi nk'abantu bazi ko ufite umugabo batangiye kukubwira ibigambo bishakiye bazi ko ufite fiancé batangiye kukubwira ibigambo bishakiye. Shima Imana kuko ngiye ibigabo by'ibigoryi ntabyo mfite ngo bibone ngiye kwibakira urugo bitangire bize ngo ibigambo byinshi byo kushaka kumara bikacyangwa byo gushaka kareka umva bakunzi bacu namwe hari wenda mwabitekereje mukabiheza mu mutima yanyu Imana ibaha umugisha kuko burya ikintu cy'agasuzuguro gitangira no mu gihe abantu bamenye ko ufite fiancé. Umuntu agatangira akakubwira ibyo ashaka kandi azi neza ko ufite fiancé burya aba yaguciye amazi aba yaragufasha ukundi kuntu. Nawe mugore ufite ibigabo bigutereta uzi ko ufite umugabo nawe bahaye umwanya baraguterese erega barasifiye uragiye uritabye umwitabye agusifiye ubuzi muri Kongo niho nkunda iyo bagusifiye ngo ugahindukira bahita bavuga we maraya bahita bakwita maraya kuko uhindukiye buriya nta muntu ushaka kuvuga ngo ngirene reka bahita bavuga kuri maraya. Rero tugire uko twitwara mu ngo zacu dukunde kandi tuganduke dufite inshingano nyinshi ariko muri izo nshingano nyinshi z'urugo tumenye ko tugomba kugira abo dufata neza kuko nutamufata neza hari uzamufata neza hari yiburira ngo mama wararaye ngo ibiki n'ibiki. Erega Bibiliya batwigishije rero tukiri gukundira ko nanjye mu mwanya wo gusenga rwose igihe umuntu adafite akazi igihe umuntu adafite icyo agiye gukora ajye imbere y'Imana asenga niho uzamenyera imbaraga zo kwihangana. Mu rugo harimo byinshi udasenze byagucanganyukira utabashije kwihangana nutajya gusenga ntuzabona imbaraga zo kwihanganira ibikugerageza nutajya gusenga ntuzabona imbaraga zikwigisha guca bugufi nutajya gusenga ntuzabona kuganduka. Rero byaryo jambo nari mbafitiye Imana iduhana umugisha. Sheri nibyo kuko burya wavuga ngo iyo ushaka umuntu ko muzarambana
umushyira muri Kristo sibyo umushyira muri Kristo asigaye ibintu bikagenda neza nta kindi dusozeshe isengesho asenga. Mwami Imana yacu uri Imana bwite uri Imana murengezi wacu uri umutabazi wacu uri umwizigirwa ni wewe wo kwizerwa mu isi no mu ijuru nta wundi wo kwizerwa twizeye abana b'abantu baraduhemukira twiringira abana b'abantu baraduhemukira tujya mu kaga abana b'abantu baraduta tugeze aho tubona nta nzira aho kugira ngo badufashe gushaka inzira ahubwo bigira ku ruhande baraduta ariko we ntiwigeze uduta niba nadutereranye Mwami Imana yacu uracyari kumwe natwe kandi uzahora uri kumwe natwe niko watubwiye Mwami Imana yacu rero tumaze kumva ijambo ryawe tumaze kumva ko nta mugore wabaho hatariho umugabo nta n'umugabo wabaho hatariho umugore ndakwinginze muri aka kanya kugira ngo umudamu cyangwa umukobwa urimo gusenga gusaba kumwubakira Uwiteka Mana Nyiringabo mwubakire kandi urumuhe urugo urwiza urugo rw'umugisha urugo rumunejeje urugo azahererwamo umugisha kuko Uwiteka Mana Nyiringabo ngo urugo rwiza ni ijuru rito ariko urugo rubi ni Gehonomu Mana ni nako nsengeye buri mugabo cyangwa umusore ukeneye urugo ukeneye umugore mwiza bazubakana urugo kugira ngo data wa twese aho uwo mugore ari umushyire umugabo we waravuze mu ijambo ryawe Mana ngo nta kigabo kidafite ikigore cyacyo nta n'ikigore kidafite ikigabo cyacyo Uwiteka Mana huza abantu bakwiriye guhura kandi wubaka ingo z'iki gihe ingo zirimo zirasenyuka amadivorce arimo araba menshi tukuragije urugo rwacu uzarurinde divorce uzarurinde umwirya ni nako dusengeye ingo z'abakristo kugira ngo Mwami Imana yacu Satani wateye mu ngo ahunge ahubwo bubakire ku ijambo ryawe komeza ubane natwe kandi buri muntu wese uri bwumva iki kiganiro Uwiteka Mana Nyiringabo afite ibimuremereye mu rugo rwe ugira ibyo uhindura ugira ibyo usenya ugire n'ibyo wubaka mu izina rya Yesu Kristo Mwami Imana tanga amahoro mu ngo tanga Mwami Imana guhuza Uwiteka Nyiringabo ubahe data umugisha w'iburyo n'ibumoso urakoze urakarama ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye dusengeye n'abakunzi bacu data nabo bagirire neza ubaho umugisha utagabanije babandi badukoreye subscribe bakakora shigirwe kuko badukoreye ikintu cy'umumaro urakoze urakarama dusenze twizeye ko ibyo tugusabye biduha ni mu izina rya Yesu amena bakunzi bacu rero nahanga dusoreze kandi turabashimiye cyane mwamiri kumwe na Jane na Bertrand tukomeza kubashimira nakagaruka ciao ciao ciao